Mfatira hano. Ariko yewe, si uko bamufata noja hehe ba? Mwiriwe, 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 mwiriwe neza. Nta make mfite. Ni meza abandi. Ni meza nawe. Natwe ni meza. Umva kya kintu kandi ni kitabu. Kitabu? Kitabu ni ukuri. Oya. Ni kitabu riri kumura. Icyo akoze mvuye na mwana mugisha wo kwa ahatumagura itabi ringana huko none yo barico bituma wumva. Yarinduka. Nyabona ziki. Niwe mwana. Isi itabi mpamvu namwe. Hey. No ndakugira. Ta sigaye. Itabi. No, pastor yitwe so urazinze ko mutabi. Mbabaye. Kandi uko nabyumvishije baba bavuga abantu bose mu musiga w'itabi kanga kuzemera. None ndagufashe uwa w'itabi pastor. Baba, uri umugabo nawe uri kurabona izuba ryarabaye hano ari inyota yarinyishe narefu. Ndavuga ngo reka nyimishe hano. Ndibikomeye kubaka. Ariko sinza mu itabi uku gusa n'ubuhanye nyine ngize gusa. Hakurya umuntu w'umugabo babarirana harukundo. Mbabarira mumaruhishe. Uzogenda uvuga nawe nk'abagore. None kuzosuragara imbere y'abantu kuri ababwiriza musanganye wa mwitabi. Mbabarira sinzosura. Sinora kubabarira ahubwo nishika ndama nandika kugarukanisa. Ndama nandika namavuga bazogutenge. Fatira ibanga. Uzosubira. Fatira ibanga. Uzosubira kandi duhagara imbere kuko atubwiza. Sinzosubira. Musanzwe wa umwe ibishwira. Sinzosubira, sinzosubira. Ibindi bintu usigaye ushana mu mufuka. Isatani. Abandi bazabajana biriya nawe kurajana igicwira isoko nicyo waba ujana mu mufuka. Sino urancicika neza muninga bagomba kugutangaza bakagusoma bakazagutenga kubera itabi usanga ni wawe. Pastor mbabarira nyabo. Usabye imbabazi wamumpishirira ntumwereka nk'abagore mu rugo. Ikigasi ikiseke tugawushira. Wishira suraretse. Wamurijana uri ishana. Utwike nico kibiriti uzosubijana bite mwibase. Ndabyihanye sinzose. Sinora kino kisike ni cecekana. Simba ndumva. Sabye imbabazi. Mbabarira. Pastor utuyo. Sinzose. Uzosudweza ameza n'ibishwira musanganye. Uhahunga. Ngo n'abana batambuze. Mbabarira. Anita! Anita mugwe. Yewe. Anita. Wagwaye ufatwa n'igicure. Anita we. Ni kubaye ute? Ibi ni ibikufasha. Anita we. Ushishishana yene. Nyamucoye. Ngwino mwana ngwino sinzi sono noho nimba. Nimba ciye yewe we. Anita. Yesu we, Yesu we. None kugira mwana yamwijuru gutabara. Baba yaguteye wasinze. Anita we. Ekiyo kabutindira ubishira kumubera ye. Iwe mwana we, ikise ikigerageza. Nyamucoye. Urasinze nyine. Nyamu. Ubaye uzatsi. Ichaza mwana, ichaza. Nyamucoye. Yesu we, singushishishana. Nyamu. Urasinze nyine, urasinze, urasinze. Anita we. Ukuze sawa rukiri he. Nawe na mushiti wanje. Mushuti wawe aranzimana. Arakuzimana. Aranzimana. Ko nukukuzimana cyangwa ngo nukukuroka? Aranzimanya we. Papa. Mama, ibyo ni ibiki duhuye nabyo noneho? Toka! Kwenda. Nimba yakandagiye muri ruhurura, nimba yakandagiye hehe? Kure mu bino birato. Mana yo mu ijuru we, ikisi kigerageza umuntu ahuye naco nyamuco we gute mwana wa fata ngaho fata. Kashire hanze naho muno muzi undi cyo. Aho kibona kisha. Nyamu, ngwino usingire kandi rya cupa rafite turebe ico yanyoye. Risingire mwana wa, risingire turebe. Mumeza agacupa. Biranuka. Mumeza. Toka meza. Akanyanga. Gafunguye. Umwe kandi. Haguruka uje kuryama. Nyamu. Azome gato. Turagira ngo tukigeragezo duhuye naco. Ziki. Gusinda ushaje. Umuntu ufite abana bakazana. Benda toka. Benda toka. Mtu wanje yanzimanyesha. Orida yanzimanye. Maturasebye isi yose igiye kumenya ko yanzimanye. Yanzimanye. Karananukira mano. Ndagira ngo ikigerageza duhuye naco. Hagurusa. Ewe nabiri. Karibu. Odi. Karibu. Amakuru muzukanye. Ni meza kabandi. Mwazutse hano? Tuzutse neza. Akazuba gusa. Katse none uzakomeye. Umugabo se yagiye he? Umugabo? Se passe muzaba mumara ino minsi yose mutazi aho intama ziri. Umugabo yagiye gushaka ubuzima, yagiye Sudani. Ari mu kumeraga nko muri Amerika. Nukuri? Yaragiye. Niyo yagiye. Gusa ntamaze igihe. Nuko. Sinari mbizi. Yego. Nari mvuye hano mpangendaga ndamutse abakristo. Ndavuga ati reka nce hano namwe barebe. Ariko ntigari wambaye neza. Pastor ni ibisanzwe. Umugore si yo yambaye umwenda mushasha yadodeshe. Kuberwa ni ibisanzwe. Wari uberewe pe. Ariko uzubona hariya mu ikanisa yanje hose hari undi muntu musa. Uri mwiza uza wambara ukaberwa. Ndabizi se pastor niko uzubona. Tawe ndurabikubwira ariko. Tawe ubwo bwa mbere nzumvishije. Yabaye. Kuriya niyo mutambutse gutyo kuririmba. Nta wundi muntu uzaneba ni wowe gusa. Uzabona uko umeze. Pastor mbangira ngo twese tuba turi mu mwuka naho bamwe baba bari mu mubiri kubera bamba. Mwuka se utuma abantu batarebana se. Nakwandikiye ka message nijoro sinzi ko wakabonye kuri WhatsApp. Narakabonye ariko nagize ngo wenda kayobye. Oye, kayobye gute? Ni wowe nandikiye. Numvishemo ibigambo byinshi nyine ndabati wenda uri ni pastor wenda usanga ari babana babayaya wenda. Ahubwo pero kone kwigira nk'umwana kandi uri umuntu mukuru. Konza ngira ngo uri umuntu mukuru. Wari ukeneye ngo nkubwire gute ko ntarugusi kuriya nyine. Ni wowe nandikiye nta wundi muntu nandikiye. Kuriya nza nkubona ngahwera muri ya kanisa ryose. Nta wundi muntu uzandeba ni wowe gusa. None ga ndikurya nakwandikiye nyine urebaga hore ukongera nyine nawe. Kuma satani mu izina rya Yesu. Pastor ariko noneho ni wewe. Kumva ugifite nk'agapeserine gato yakubwenge. Wabaye gute pero? Oya, ndumva atari pastor. Kuona kwigira nk'umwana wanze utegerera nkubwiye. Tuzi ko rira kanisa ari ryanje. Wewe emera ko mpamubwiye. None ndama ngusengera uri mukuru w'abakina mama. Icya kabiri ndama nkuraho abantu bahagaze bareba ifaranga isadaka. Ni wowe ushira ku kigega. Nushaka kuzuzuza ibyo nta kibazo. Ifaranga ikanisa ryanje. Ikindi cya gatanu. Mwebwe gati muziga wisigeze tuzi ko dufite umushinga uriya Wahariwe kwigisha abana. Uzogufatira abana batanu uzobafatira. Bazoza biga ku busa, ntubeho neza nyine. Kuko urabona umukene uri hanze ariko nyine wemere ko mpamvuge. Urumva ayo magambo akubereye pasiteri. Kakwigira nk'abana, hano turi mu mujyi. Uko yaje kuba abandi abayumvisha icyo mpamubwiye. Hano turi mu mujyi ntabwo tukiri mu giturage. Wenda wanyibesheho pasiteri, wanyibesheho. Hanze hari abantu benshi pe, ariko ntabwo ari njye. Reka gutesha ubusa aya mahirwe nari nguhaye. Uzi ukuntu umukunda ariko? Urabizi ariko? Sinobimenyaga ko sindi mu mutima wawe. Abagabo se si ibisanzwe gukunda. Nyine rero kubwira nyine nawe. Kuko nakubwiye nawe. Satani mu izina rya Yesu. Ariko uyu noneho ni pasiteri Imana. Undinde uyu mugoroba Imana. Undinde uyu mugoroba. Ngwino. Mu izina rya Yesu Imana, undinde uyu mugoroba.